Witwa nde? Yitwa Murekatete Angelique, umumama w'abana bane. Umumama w'abana bane. Yego. Mu kanya nasanze uri gusoroma imboga. Iyi nayo ndi gusoroma imboga. Izi mboga ni iz'umuturanyi wanje duturanye. Arankunda nanjye nkamukunda. Imboga ni nziza cyane. Abana banjye iyo baziriye bagira agapeti kandi bakamererwa neza. Nanjye ubwaje nkumva ndishimye cyane. Ziraryoshe cyane, mbese utariye izi nta n'izindi wajya. Aha, uziteka ute rero izo mboga? Ukuntu ziteka, ndagenda ngafata ibirayi, nkagenda nkazisoroma, ngashyira kuri bya birayi, nkakubitamo ibishyimbo, byamara gusha nkabiteruraho, ngakaranga amavuta, nkahita mbimenaho, nkahita menamo amavuta, ngagaburira abana. Abana bajya bishimye. Umva, mbese bafite peti. Mbere ntari nabona zino mboga z'uyu muturanyi wanjye, nashyaga mu bibara ngahurumba ndi gushakishamo imboga ntazibura. None umubyeyi wacu waduhaye zino mboga azahoreye iteka ryose. Ndamushimye cyane, abana banjye nta kibazo bafite. Uwo mubyeyi yitwa Lili. Yitwa Riri. Uco mubyeyi wanje, warakoze, niyo mpamvu ndi kugushimira ibi ngibi dukoreye, twaragushimye cyane. Urakoze cyane rero. Urakoze cyane.